Yeah, alright, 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 to everyone, to everyone. Muraho neza abakunzi ba filime Umukire w'Umumiliyoneri. Disi wa musore wacu w'umumiliyoneri ngo ni Cedric, wihinduye umukozi wo mu rugo kubera urukundo, wihinduye umukozi wo mu rugo kugira ngo abashe kubona urukundo rwa nyarwo, wihinduye umukozi wo mu rugo kugira ngo abashe kubona urukundo rw'ukuri, nyuma yo kubona ko ubuzima bwe buri mu kaga, nyuma yo kubona ko mu rukundo rwe na Alice nta gihindutse ashobora kuhasiga ubuzima. Umuntu bita Cedric yaje kuba afata icyemezo cyatunguye benshi kugira ngo atabare ubuzima bwe. Umuntu bita Cedric yaje kuba afata icyemezo kugira ngo atange gasopo ku bantu bose bashakaga kumutandukanya n'umukunzi we Alice. Umuntu bita Cedric, nyuma yo kubona ko ubuzima bwe buri mu kaga kubera ko abantu bose batishimiye ko akundana n'umukunzi we Alice, kubera ko umuntu bita Cedric bamusuzuguye, kubera ko umuntu bita Cedric bari bazi ko ari umukozi wo mu rugo, umuntu bita Cedric yarebye abona nta kindi kintu yaza gukora cyatuma atabara ubuzima bwe, ndetse agatanga agasopo ku bantu bose bashakaga kumutandukanya n'umukunzi we Alice. Ikintu umuntu bita Cedric yabonye agiye gukora, umuntu bita Cedric yavuze ko agiye kwigaragaza, akagaragaza uwo ari we, akagaragaza ko umuntu bita Dani ndetse na Gihozo na Shafi washakaga kwica uyu musore wacu ngo ni Cedric, mu by'ukuri akabereka ko kampani bakoramo ari iye. Mu by'ukuri umuntu bita Cedric yahisemo kwigaragaza ngo agaragaze ubukire bwe, agaragaze ko nyamara kujya gusaba akazi ko mu rugo, kwihindura umukozi wo mu rugo kwa Alice bitatewe n'ubukene, ahubwo yari yishakira urukundo rwa nyarwo, yari yishakira urukundo rw'ukuri. Mu by'ukuri umuntu bita Cedric icyemezo yafashe birumvikana cyatunguye benshi, aho umuntu bita Cedric agiye gutungura abantu kuba bagiye gusanga umuntu bita Cedric bafashe nk'umuntu uciriritse, umuntu bita Cedric bafashe nk'umwanda, nk'umukozi wo mu rugo uri aho udafite icyo asobanuye, mu by'ukuri bagasanga ari CEO w'amakampani agiye atandukanye. Murabizi, uyu musore bagiye basuzugura cyane ngo ni Cedric, niwe nyiri kampani umuntu bita Dani akoramo. Dani murabizi ni musaza wa Alice, niwe umuntu bita Gihozo akoramo, murumuna wa Alice. Aba bose bakora muri kampani z'umuntu bita Cedric. Umuntu bita Shafi, ari nawe uri gushaka kwicisha umuntu bita Cedric, mu by'ukuri nawe yakoraga muri kampani ya Cedric. Aba bose bakomeje kugenda bakinira ku buzima bwa Cedric, ariko batazi ko umuntu bita Cedric ari we boss wabo. None ahangaha umuntu bita Cedric agiye kwigaragaza, aho bose bagiye gutungurwa. Ese guys, ko umuntu bita Shafi yamenyeraga umuntu bita Cedric kubera ko atumvaga neza uburyo umukobwa mwiza nka Alice yajya gukundana na Cedric w'umukozi wo mu rugo, kandi nyamara umuntu bita Alice yagakwiye gukundana n'umuntu w'umukire? Ariko ibyo ngibyo umuntu bita Alice ntabwo yigeze abirebaho. Nyamara baravuga ngo urukundo rujya aho rushatse. Umuntu bita Alice yiyemeje gukunda Cedric w'umukozi wo mu rugo, yanga umuntu bita Shafi. None kera kabaye hari hajemo n'umudiyasipora bita Shalomu. Umuntu bita Alice yarenzeho yanga umuntu bita Shalomu w'umudiyasipora, mu by'ukuri nawe ufite amafaranga atari make. Guys, ahangaha urukundo rw'ukuri umuntu bita Cedric yari yaragiye gushaka kwa Alice yamaze kuba arubona, kubera ko umuntu bita Alice wiyemeje kwanga umudiyasipora nka Shalomu akaba yarabashije kwanga Shafi, mu by'ukuri ibyo umuntu bita Cedric yari ashaka byose yamaze kuba abibona ku mukunzi we Alice. Niyo mpamvu umuntu bita Cedric yafashe icyemezo avuga ko agiye kwigaragaza, akagaragaza ko ari we mukire wa mbere mu by'ukuri, aho uyu musore ngo ni Cedric afite amakampani agiye atandukanye ku isi. Murabizi, manager we Tricia wakoraga muri kampani. Dani na Gihozo bakoramo. Mu by'ukuri murabizi ko yagiye gukora mu zindi kampani za Cedric ziri muri Korea. Uyu mugabo ngo ni Cedric, afite amakampani agiye atandukanye ku migabane yose itandukanye y'isi. Uyu mugabo ngo ni Cedric, ni umukire wa mbere. Bariya bose bagenda bamusuzugura ngo ni umukene, mu by'ukuri bose bagiye kuba batungurwa no kubona nyamara uyu mugabo ngo ni Cedric ari CEO w'amakampani agiye atandukanye. Ese guys, ko ubuzima bwa Cedric bwari buri mu kaga, bari gushaka kumwica kubera ko umuntu bita Dani ntabwo yumvaga ibi bintu, ntabwo yumvaga uburyo umuntu bita Alice yakanga umudiyasipora, ntabwo yumvaga uburyo umuntu bita Alice yakanga Shafi. Umuntu bita Gihozo nawe niko byari bimeze, ntabwo yumvaga uburyo mushiki we Alice yakanga abantu bafite amafaranga, yakanga abasore bameze neza bafite amafaranga, agakundana n'umukozi wo mu rugo. Mu by'ukuri ibi ngibi umuntu bita Shafi, umuntu bita Dani ndetse na Gihozo, twongeyeho n'umudiyasipora bita Shalomo, ntabwo ibi ngibi babyumvaga neza, uburyo umuntu bita Alisa, uburyo umukobwa mwiza nka Alice yakanga umusore mwiza ufite amafaranga, akajya gukundana n'umukozi wo mu rugo nka Cedric. Mu by'ukuri ibi ngibi ni bimwe mu bintu byari bigoye kubyumva, ariko kera kabaye umuntu bita Cedric agiye kwigaragaza, yigaragaze uwo ari we mu by'ukuri, aho umuntu bita Dani araza guhita arwara trauma, kubera ko nawe atumvaga neza uburyo yashyigikira urukundo rwa Dani, yashyigikira urukundo rwa Alice ndetse na Cedric. Guys, ahangaha ibi ngibi ni ibintu bigoye cyane. Ese wowe urabyumva ute nk'umukunzi wa filime Umukire W'umumiliyoneri? Ese Cedric iyo ataza kugira icyemezo afata, ko ubuzima bwe ubu tuvugana umuntu bita Cedric bari baraza guhita bamwica, kubera ko umuntu bita Shafi yari yamaze kugambanira Cedric? Murabona iki cyemezo umuntu bita Cedric yafashe atari cyo cyonyine kiraza gutabara ubuzima bwe, kigatanga na gasopo ku bantu bose bashakaga kumutandukanya n'umukunzi we Alice? Guys, ahangaha nk'umukunzi wa filime Umukire W'umumiliyoneri, ndagira ngo nkusabe urebe munsi y'iyi video kuri iyo buto y'umukara yanditseho subscribe. Mu by'ukuri ibyo ngibyo ni ibya buri wese. Reka dufate isogonda rimwe mbere y'uko dukomeza, ngo tuze tuvuga ati: ese umuntu bita Dani araza kubyakira gute namara kubona ko akora muri kampani y'umuntu bita Cedric bari barasuzuguye? Guys, ahangaha ndagira ngo buri wese udukurikiye arebe munsi y'iyi video kuri iyo buto y'umukara yanditseho subscribe, akandeho, afungure akazogera kuri all notification, kugira ngo tujye tubana muri filime Umukire W'umumiliyoneri muri show za buri munsi. Guys, ahangaha ikindi kintu musabwa gukora ni like. Nk'abakunzi ba filime Umukire W'umumiliyoneri, tuba tubizi ko muri abantu musobanutse, tuba tubizi ko muri abantu mugira urukundo. Mukande like, mugaragaze urukundo, mwandika ijambo love, mwandika ijambo love aho hasi muri comment, mushyiramo udutima twinshi, kubera ko urukundo nicyo kintu cya mbere, kubera ko dushyigikiye urukundo rw'umuntu bita Alice na Cedric. Ese guys, abantu mushyigikiye urukundo rwa Alice na Cedric, mwewe muri hehe? Namwe ndashaka ko mwigaragaza aho hasi muri comment, mushyiramo udutima twinshi, muvuga ati: Cedric na Alice mwewe turabashyigikiye 100%, turabashyigikiye 100%. Ese guys, urabona ari iki giteze gutandukanya urukundo rwa Alice ndetse na Cedric? Mu by'ukuri umuntu bita Alice yahuye n'ibigeragezo byinshi. Ibaze ko noneho yaje kuba ahura n'umudiyasipora nka Shalom, nawe bikaza kurangira amuteye utwatsi. Umuntu bita Alice akanga umudiyasipora, akiyemeza gukunda Cedric, mu by'ukuri wari warihinduye umukozi wo mu rugo, kugira ngo abashe kubona urukundo rwa nyarwo. Guys, ibi ngibi ni ibintu bigoye kubyumva, ni ibintu byagoye Dani kugira ngo abashe kuba yumva ibi bintu bya Alice, uburyo akundanye na Cedric. Mu by'ukuri ni ibintu byari bigoye. Guys, rero ndagira ngo mwese, nizera ko mwamaze gukora subscribe. Ahangaha niba utarabikora, reba munsi y'iyi video ku buto ry'umukara ryanditseho subscribe, ukandeho rimwe n'urutoki, ukore share, like, comment ndetse na subscribe, ubundi dukomeze twubake umuryango mugari w'abakunzi ba filime Umukire w'Umumiliyoneri. Bye bye, turabakunda.